Uccisa Magic Samura, questa cura fa cira a vahazzi bacio. Morita cuie, morita cura fa cira a vahazzi bacio. Ma che è questa marae? Il mucchio! Il mucchio! Reka tubasuze kandi tubifurize ibihe byiza mwebwe mubana natwe umunsi ku munsi mwebwe mukurikira Cheetah Magic tubahaye ikaze nitwa Julius Cheetah niyitegeka uyu munsi turi mu karere ka Musanze intara y'Amajyaruguru turi ibusogo nkuko muri kubibona mu mashusho atandukanye hateraniye abaturage benshi baturutse imihanda yose ni umunsi ukomeye cyane ukaba umunsi wo gutangiza kwiyamamaza ku mwanya wa perezida wa Repubulika mu kanya katarambiranye abateraniye aha ngaha baraza kwakira umukandida w'ishyaka FPR Inkotanyi umuryango FPR Inkotanyi te baturutse mu Rwanda hose no mu mahanga bakaba baje gushyigikira umukandida wabo wiyamamariza uyu munsi uyu mwanya kuko muri kubibona arakurya ku byuma DJ Brianne ari gucuranga mwamubonye DJ Brianne wari umwanya ukomeye cyane kugira ngo aba influencers abibyamamare bazwi bashyigikire umukandida bashyigikire ibikorwa byagezweho nkuko Sendera biririmba ngo kuko ibyo abanyarwanda twagezeho nta wabisenya ndeba n'umunsi w'ibyishimo rero mukanya rero katarambiranye abashyitsi Bime na buyu munsi bari kuhagera ariko tukaba dutegereje umushitsi mukuru akaba umukandida w'umuryango FPR Inkotanyi ikaze mu kiganiro cyacu iyi ni Cheetah Magic Yeah!
Thank you.
Oh,
I'm gonna go to
Peter Magic.